Amahoro y'Imana abane namwe bavandimwe. Uyu munsi nkuko video zanjye nkora zigaragaza, uyu munsi nagira ngo tuze kuganira abantu batemerewe kuba wowe warongora. Abo bantu ni abantu bageze muri 14, ariko ndabavuga nihuse kugira ngo urebe neza cyangwa wiyumvishe neza igihe niba ufite ubukwe cyangwa se ushaka gukora ndoa cyangwa se ushaka gushaka. Aba bantu kirazira kirakazirizwa kuba wagira gute kuba wabarongora. Uwa mbere rero ni mama wawe. Ntabwo wemeye kuba warongora mama wawe, kandi ntabwo byemewe ko papa wawe yagira gute yawe yakurongora. Uwa kabiri ni umukobwa wawe. Umukobwa wawe ntabwo byemewe kuba wagira gute kuba wamurongora. Uwa gatatu ni mushiki wawe. Iyo mvuga mushiki wawe tuba tuvuga tuti na musaza wawe, ibyo biragenda. Uwa gatatu ni mushiki wawe, ntabwo byemewe kuba wagira gute wamurongora, kirazira kikazirizwa. Uwa gatanu ni nyina, wo bita nyina wabo. Ufite nyina wabo, ndagira ngo tubyumve neza, ni umugore cyangwa se ni umukobwa cyangwa se ni umudamu uvukana na mama wawe. Ntabwo uba wakemera cyangwa se kirazira kikazirizwa kuba warongora nyina wabo cyangwa se ise wabo. Ikindi, uwa gatandatu ni umwana wa mukuru wawe. Bavandimwe bantu munyumva, ntabwo byemere kuba warongora umwana wa mukuru wawe cyangwa se wa murumuna wawe. Icyo ni ikizira kikazirizwa. Uwa karindwi ni umukobwa wa mushiki wawe. Umukobwa wa mushiki wawe ntabwo byemewe kuba wagira gute kuba wamurongora. Uwa munani ni umugore wakonyeje. Ahantu hatinda gakeya, umudamu wakonyeje cyangwa se umubyeyi wakonyeje. Ushobora kuba waravutse, wamara kuvuka mama wawe akitaba Imana, yamara kwitaba Imana hakaza undi mudamu akakonsa. Icyo gihe biba kibaye ikizira kuba wagira gute kuba wamurongora. Umugore rero wakonyeje cyangwa se umubyeyi wakonyeje, kirazira kikazirizwa kuba wagira gute kuba wamurongora. Uwa cyenda ni umuntu mwose ibere rimwe. Umuntu mwose ibere rimwe, nkuko twakomeza tubisobanura, ushobora kuba ufite mama wawe yarapfuye, warangiza bakagenda bagashaka undi mubyeyi akakonsa, ariko hari undi mwana muri konka iryo bere rimwe. Uwo muntu ntabwo biba byemewe kuba mwagira gute kuba mwashakana cyangwa se kuba mwarongora. Icyo gihe uba ukoze ikizira. Uwa cumi ni nyirabukwe w'umuntu. Abayisilamu namwe batari abayisilamu munyumva, biragoye. Ahangaha nyoko bukwe cyangwa se sobukwe ntabwo byemewe kuba yagira gute kuba yakurongora. Ariko uzarebe muri iyi si tugezemo, isi ifite ibibazo bikomeye cyane. Isi rwose umuntu kuba nyirabukwe yamurongora aba yumva ari fiye. Ushobora kubikora mu ibanga cyangwa se nanabikora no mu ibanga, cyangwa se sobukwe. Basaza namwe bafite imyaka mikuru, ntabwo byemewe kuba wagenda ku mukazana wawe ukaba ugiye kugira gute kumurongora, cyangwa se ukagenda ugashaka ukajya kwa nyoko bukwe. Iminsi byateye ukabona uri umusore ufite imyaka mitoya, washatse umudamu, uwo mudamu urabona afite mama we, ukabafata umwanya ukajya kugira gute ukajya kumurongora. Ibyo ntabwo byemewe, ni ikizira kikagira gute kikaziza. Ariko namwe ba mama cyangwa se ba mabukwe, mugerageze namwe mwubahe abakwe banyu, mwubahe abakwe banyu kugira ngo ibintu bigende neza. Uwa cumi n'umwe ni umukobwa w'umugore wawe. Umugore ashobora kuza gushaka iwawe ariko afite umukobwa. Ntabwo byemewe rero uwo mukobwa kuba wagira gute kuba wamurongora, kuba mwagira gute kuba mwajyana. Uwa cumi na kabiri ni umugore w'umwana wawe. Nkuko twakomeza tubivuga, uwo mugore ntabwo uba wagize gute, ntabwo byemewe kuba wamurongora. Uwa cumi na gatatu, gufatanya abavandimwe babiri. Ahantu byumvikane neza, gufatanya abavandimwe babiri ntabwo byemewe kuba wagira gute kuba wabarongora. Hari umugore, hari umukobwa, waramukunze, uramushatse, urongeye usubiye ugiye kongera gushaka undi
undi murumuna we cyangwa se mukuru we, icyo gihe ukabafatanya ari abavandimwe babiri bavukana, ntabwo byemewe. Ikindi 14 ni umugore ufite umugabo. Ahangaha rero bavandimwe bantu namwe abayisilamu nyumva biragoye cyane. Umugore ufite umugabo, icyo gihe ntabwo byemewe kuba wagera gute, kuba wamurongora. Keretse igihe adafite umugabo, icyo gihe urabyemerewe kuba wagera gute, kuba wamurongora. Ariko igihe agifite umugabo ari aho ngaho bigaragara bafitanye isezerano, icyo gihe ntabwo biba byageze gute, ntabwo biba byemewe. Rero kwari ukugira ngo mbibutse, atari uko mbarushije ubumenyi, ahubwo ari ukugira ngo twibukiranye uyu munsi cyangwa ejo, kugira ngo tuzabe mu bantu bakora ibyiza hano ku isi ndetse n'ejo ku munsi w'imperuka. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amahoro y'Imana.